See me dance, I dance like a winner man. If you see me dance, I dance like a winner man. Nitwa Elise Bigirimana, mba muri Gisubizo Ministries, nkaba no muri Foursquare Gospel Church. Elise, abantu benshi bakoze muri Gisubizo, ariko turaza kwinjira cyane kuri Elise. Elise ubundi nyuma yo kuba muri Gisubizo, Elise ni muntu ki? Elise ni umuntu mwiza uretse mu buzima bwa Gisubizo. Undi Elise ngewe ndo worship leader udafite umupaka. Uwo ni we ngewe mba muri Gisubizo niho mbarizwa, ariko ubundi aho ngeze hose nkorera Imana, niko kazi kanjye, niko kama amafaranga, niko gatuma namba. Urana nambaye neza? Yes. Nukuvugana kandi kazi ukora uretse umuziki? Nta kandi kazi nkora uretse umuziki. Berahita bitwinjiza ku kibazo abantu benshi bakunze kwibaza, bamwe baravuga bati umuntu umuziki ntabwo ushobora kumutunga, abandi bati umuziki watunga umuntu. Elise, ese birashoboka umuntu yatungwa n'umuziki gusa? Umuziki wawugize ukaguhindukira ubuzima uragutunga. Wawufashe utagutunga ntabwo wagutunga. Yes. So ababigize umwuga urabatunze. Uretse Elise n'abandi benshi tuzi hano hanze, umuziki urabatunze. Yes. Yes. Hanyuma Elise, umuntu ashobora kwibaza ikibazo cy'amatsiko avuga Elise akora repetition zingana gutse, apart yuko ari muri Gisubizo, apart yuko ari muri Foursquare. Elise ku giti cye akora repetition zingana gutse? Okay, ntago navuga ngo nkora zingana gute, ariko ubuzima bwanjye ni ukuririmba. Kenshi iyo ndi mu rugo iwanjye mba ndi kuririmba. So nkagira n'ama repetition nyine ari official ya Gisubizo, nkagira repetition za worship team ya Foursquare, ariko cyane izanjye cyanjye zikora mu rugo. Yes. Mu minsi yashize twabonye indirimbo yawe, bamwe bati Elise agiye gutangira career solo ave muri Gisubizo, cyangwa se azabifatanya, ariko abantu benshi ntabwo twigeze tubona igisubizo cyawe. Elise byifashe gute? Ntabwo nava muri Gisubizo, ariko kandi career solo nayo ndayemerewe. Yes. Tutegereze album yawe ryari? Ntabwo nababwira umunsi n'itariki, ariko ntitinze. Nukuvuga ubu umaze kurikodinga aho nk'indirimbo zingahe? Nimwe yonyine. Yes, n'indirimbo imwe, izindi ziri mu nzira ziza. Aha, nihe ndirimbo yindi uzahita ukora nyuma y'iyo uherutse gushira hanze? Elise nihe ndirimbo azazana? Indirimbo ikurikira yitwa ngo mba nararabye iyo ntamenya kugira neza kw'Imana. Waturimbiraho gatoya? Mba nararabye iyo ntamenya kugira neza kwawe mwami wanjye. Wow. Hanyuma Elise, ndagize kutubwira Elise, ninde murimbyi mu Rwanda yigiraho akunda? Mu Rwanda nkunda benshi, ariko nigiraho nzamukubwira ubutaha. Nihe ndirimbo ya Gisubizo yaba yaraguchallenge ukavuga ati iyi ndirimbo iyo wagezeho ndavuga ati I salute? Indirimbo ya Gisubizo aho ngambaje neza cyane, indirimbo ya Gisubizo nkunda itazigera itakaza n'agaciro mu buzima bwanjye, ni indirimbo ivuga ngo sinzahwema kwamamaza. Kaza kwiturimbiraho gatoya? Ushimwe mwami uhimbazwe gitare, ushimwe mwami uhimbazwe gitare. Hanyuma iyi ndirimbo kubera icyo ariyo ndirimbo uvuga uti iyi ndirimbo ntabwo izigera itamanota muri njye? Umunsi wa mbere tuyiga yinjiye mu buzima bwanjye, mu maraso no mu misokoro. Ni ukuvuga ngo irandenga. Yes. Ni indirimbo ya mbere muri Gisubizo nkunda. Yes. Hanyuma wenda Elise, ndagize kutubwira noneho Elise, umuntu ukunda Elise niki wamubwira? Umuntu unkunda Imana imuhe umugisha, kuko nanjye nkunda abantu bose. Sindabona umuntu ngo numva inzoka yangira irazamutse. Ni ukuvuga ngo abantu bose ndabakunda, so unkunda Imana imuhe umugisha. Hanyuma Elise, mbere ko tugana ku musozo, uraza kutubwira ibintu bibiri mu buzima busanzwe Elise akunda gukora iyo ari relax, adafite ikintu na kimwe kimuraje inshinga?
ni ukuririmba, kumva music na siporo. hanyuma ni ikihe kintu Elise yanga iyo ari kuri stage? Iyo ukibonye uri kuri podium uvuga ati kameme iki kintu wapi? Nanga kubona umuririmbyi wifashe nabi kuri stage utari muri mood. Wo nguwo kabisa numva mwanzi. Uretse n'umuririmbyi n'abandi bose abo turi kumwe mu materaniro. Nkabona umuntu udakunda kuba muri mood ya worship. Uwo muntu ntabwo duhuza. Yes, hanyuma Elise reka tugushimire cyane, hanyuma tukwifuze no gukomeza gukora n'ibindi bihangano byinshi. Murakoze cyane. God bless you.